umunsi mushya, amahirwe yandi mu buzima bwawe. Uyu ni umunsi w'151 muri uyu mwaka w'2023. Ese uracyafite wa mutima wo gushaka Imana? Abantu benshi mu ijoro risoza umwaka bahiga imihigo ikomeye yo kuguma ku Mana, kuzayikurikira iminsi yose, ariko iyo bigeze muri aya matariki abenshi imitima iba yaramaze guhinduka. Ushobora kuba bitari kugenda neza mu buzima pe, nta n'umuntu uri kugutekerezaho, nta muntu n'umwe uri kugutegura mu mipangu ye, nta muntu n'umwe uri gupanga ngo asange wenda gukeneye. Ariko ikintu cyiza gihari ni uko nubwo nta muntu waba ari kugutekerezaho mu mishinga ye, Imana yiri kugutekerezaho mu mishinga yayo. Igihe cyose Imana ikigutekerezaho mu mishinga yayo, uba ufite umuntu ugomba kuzagukenera mu mishinga ye. Nubwo nta muntu uri kwicara ngo atekereze ko mu bantu akeneye waba urimo, ariko igihe cyose Imana izaba ikicara ikaguha agaciro, ikakugiraho umugambi, abo bantu nubwo batigeze bagutekerezaho izatuma bagutekerezaho, izatuma bagutekerezaho. Ubwo Imana igufiteho umugambi izatuma abo bantu batigeze bagutekerezaho bakugiraho umugambi. Ikintu Imana rero ikoze kuri uyu munsi, uwo mutima wo guca bugufi no gusenga nuwugumana, ineza y'Uwiteka ntabwo iri buze kuri wowe gusa, ahubwo iragera no kuba umuryango wawe bose. Reka dusome igitabo cya Nehemiya igice cya 1 umurongo w'9. Kandi uti ariko nimungarukira mukitondera amategeko yanjye mukayasohoza, nubwo abirukanywe banyu bazaba ku mpera y'isi, nzabakurayo mbateranye, mbazanaho nitoranirije, nkahatuza izina ryanjye. Umva mwene data, wowe ca bugufi, gumana uwo mutima, nk'uko abantu ku itariki isoza umwaka binjira mu ntangira z'umwaka bagira imitima iciye bugufi, binginga Imana ngo ibagirire neza mu rugendo bagiye kongera gutangira. Uwo mutima wo guca bugufi, wo kwinginga Imana, uyu munsi nuwugaragaza, aho wigeze kuwugaragaza Imana yawuhaye agaciro kandi yagiye ikora ibikomeye. Umva rero kuri uyu munsi, abo ngabo ubona babuze agakiza mu muryango, Uwiteka ari bubagarure kubwo guhindukira. Abo ngabo bagiye mu biyobyabwenge, abo baba badafite ikintu na kimwe bitayeho, abo ngabo batumva, utamenya ubuzima bwabo ko bumeze, ibyo bibazo byose, kuba umuryango muhora mutumvikana, mwateranye hejuru, bamwe ntibifuza abandi, amakimbirane ya hato na hato, n'abagiye kure Uwiteka azabazana. Ariko abantu nibahindukira bakinginga Imana kuri uyu munsi, ca bugufi, usubire ku mavi yawe, wibuke icyo Imana yagiye ivugana nawe, wibuke ibanga ryo kuzamuka ni uguca bugufi, wibuke urugendo Imana iri kukujyanamo, wongere uce bugufi, usubize amaso inyuma mu mateka yawe, urasanga ni ukuri guca bugufi bikwiye. Nanone wongere uce bugufi kurenza uko byari bimeze, kugira ngo Imana yongere yururukire kukugirira neza. Mana, ndagushimye kubw'uyu munsi, ngushimiye kugira neza, ngushimiye ko utameze nk'abantu. Mwene data, mugirire neza, umwemeze ibyo guca bugufi, kandi umutima uciye bugufi urakoze kutari buwusuzugure. Ugarure abagiye kure, ugarure imitima yagiye kure y'ijambo ryawe muri uyu muryango, wongere ubahe gusenyera umugozi umwe, ubahe gushyira hamwe, gukundana, gufashanya, kuko uri Imana nziza kandi ishobora byose. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.